Voreje tondo nechigoroba yenshi munara y'Iburasirazuba urana bashumba bahira ku muhanda otahira bashakisha umutumba w'insina ngagaburira itungo. Wizeye Imana Theogene yemeza ko nawe ari kabigenzi adafite amafaranga yo kugura urubingo. Kobori yavuga ko umusaruro w'amata yakamaga wagabanutse bitewe n'uburyo asigaye agaburiramo itungo rye. Ati iyo tubonye nyine amafaranga tugura urubingo, mu gihe tutayabonye tugabura umutumba. Iyo imitumba n'ubundi nayo tutayibonye tujya kwahira mu gasozi, ntabwo umukamo waboneka cyane. Ubundi zari zirindwi igira kuresha ziriya nka z'amata. Iyo urebye ishaka kuba nk'uko umwana, nk'uko umuntu agomba kwikurikirana. Nubwo turi gushaka kugira ngo tuzamure umusaruro w'ubworozi, ariko hari cyarimo ikibazo kubera ko imigaburire y'inka yacu ikiri hasi, ubwatsi bukabura, umuntu akagenda n'agafuka agenda yahira, noneho yabona impeshije nk'igiye kumupfana ati reka njye kwiga. Ntabwo uburyo bwo kugabura gakondo bwatuma tubona umusaruro uhagije tugize amahirwe nk'uko leta yadufashije ikaduha nkunganire muri serivisi y'ubuhinzi n'iy'ubworozi. Nabwo tubonye nkunganire byadufasha tukaya tubona ubwatsi mu buryo bwo gutera mu buryo butatugoye. Ibyo kurya byazo tugura byo mu ruganda nabyo bikaduhoka. Ibyo byadufasha kandi byatuma twongera umusaruro wiyongera. Nk'uko imibare ibigaragaza, kugeza ubu Intara y'Iburasirazuba ibasha kubona 10% by'umukamo wose wakabonetse ugereranyije n'inka zihari. Nk'uko umuyobozi w'Intara y'Iburasirazuba CG Emmanuel Gasano uyiyobora abivuga, avuga ko hakwiye ubworozi bwa kinyamwuga kugira ngo aborozi muri intara babashe guhaza isoko ry'umukamo. Ati urabona nk'ubu dufite uruganda hariya, His Excellency Nyakubahwa Repubulika yatwubakiye, hasigaye amezi arindwi kugira ngo uruganda rutahwe. Ubu twiteguye dute kugira ngo tubone amata litiro 500 rijye muri uru ruganda. Sayo yonyine hari nanyobwa amaturage. Ubwo rero birasaba kugira ngo twinjire muri cya gikorwa cyo kuvuga ngo utange ubwatsi bwiza ngo bita Crossigana, Mukuna, Karandiriye, ubwatsi bwa Pinikumu. Ibyo byose ni ubwatsi buvangavanze, ubukomeza inka, ubuzana imbaraga, ububyibushya, ubwatsi bw'inka neza. Noneho ayo mata akaboneka ari menshi. Twanavuze twakoze imibare dusanga dushobora no kubona amata litiro 2,000,000 ku kwezi uko inka ziri hano, dushingiye ku bipimo by'inka zihari n'abantu borora neza. Ariko uyu munsi ntabwo dufite lita zirenze 150,000. Ubwo urumva kuko dufite igihombo gikomeye cyane, tugomba gushaka amata ari uko aborozi baboroye kinyamwuga. Aborozi bavuga ko bakwiye kwegerwa ndetse no kwigishwa uburyo bugezweho bwo kugaburira amatungo kugira ngo babashe kongera umukamo. Muri uwo mujyi intara nayo ikemeza ko imaze gusinyana imihigo n'uturere twose tuyigize hagashyirwaho inzuri z'icyitegererezo ku buryo bizera ko umukamo uziyongera. 30% byonyine by'abatuye intara y'Iburasirazuba nibo banywa amata. Abahanga bakemeza ko mu gihe imibare y'abakunda amata muri intara yakwiyongera, byatuma bakora umwuga w'ubworozi bugamije umukamo borora kinyamwuga.